ntabwo nzi ikibazo abantu bafite muri iyi minsi ku buryo turebera ibintu nka biriya bitangira uzi ute ko ngewe wahisemo kuba umunyamakuru uyu munsi urabona hano abantu birirwa babika ngo napfuye nagize ni batumaga wa siko viya arakomeye bose babivuga mu magambo ntibarazana ifoto uzi iyo baba bamuzi baba bamushyizeho acitse umutwe baba bamufunze baba bamukoreye ibikapu ahunga bya bindi byose bakora murebe ibitutsi abantu baza bakatukana murebe bavuga ngo siko viya yapfuye ngo umugabo we yihebye bashyiraho ifoto yanjye n'imodoka shwanyaguritse ariko bakabura wa mugabo bata abana be babaye imfubyi bakabura abana bivuze iki hari icyo nge nakoze kugira ngo abo bantu babure n'ababyeyi n'abandi bantu niba wowe witwa kuri muri zone nyine irangaye ityo gerageza umuryango wawe ku guprotectinge urinde ibijyanye n'ibyo uri gukora abantu usibye kutaka abaye urinde utyo iyo tuba turi muri sosiyete yubaka dukora kinyamwuga ariko turabahisha kuko turi muri sosiyete itagira uwitinya n'ibi bintu byo gutukana rero uyu muhungu ibyo avuga ngo yahunze abashakaga kumwica ntabwo nzi niba wenda iyo sitatimenti yakoze iri ku rwego ruri hejuru ariko katuvuge ko hari abo bari bafitanye amakimbirane bashobora no guhura akamutera ingumi byatangiye havugamo n'ibintu by'amarozi byatangiye yamutera ingumi cyangwa byatangiye yarakaye anamuhamagara akamaze atari ko ubwo ibyo bintu wamvuze wa Yushua none bigezaho yumva bamwica wenda hari n'uwumva yamwica ubu rero ubushatsi ibyo nari navuze ntitwabikoze ku kiganiro mu ngingo y'umunsi umunsi bazatoragura intumbi bagafunga umuntu wishe undi bapfuye ko ibintu byatangiriye kuri izi mbuga z'iyi mihanda bazatangira kumenya icyabaye ariko se koko niho bakwiye guhera niho ribi ikwiye guhera niho inzego zikumira zikwiye ahunze agatsiko nk'uko nabyanditse u Rwanda ndarukunda nzaruvuga njye nifura cyane u Rwanda ni igihugu cyanjye u Rwanda ndarukunda u Rwanda rwarantoje u Rwanda narukuriye mu Rwanda ndarukorera data ararukorera mama ararubyarira araruhekera No. God have mercy upon us. Si nkuriya muhungu wanyu narabuye nkamubwira nti wakinwe waretse urumogi ko rukuzengereje rwakurangije nkamurabura nkamubwira nti wanyweye ruke wakinwe ngo nanjye ngo mfite na videwo yanyu ngo muri gutingana muzane amavidewo y'abantu bari gutingana muzane amavidewo y'abantu muri kunywa urumogi muzizane mureke kuzihisha mureke kuvuga ibintu bidahari bitewe no kugira ngo mubashe gusenya iyi niyande niyange cyangwa n'undi muntu ukwitiriwe sindavuga harajya haza kamwe ku kandi amakuru ashingiye ku bimenyetso aho kugira ngo uze wigire inkunguzi y'agaca inkunguzi y'inkware ishoka agaca akayireba muze mutange amakuru ashingiye ku bimenyetso ngo tubitse ibintu byanyu ngo tubitse mugahigima ko nuhigimye abavuze ayo mavideyo mwayazanye ariko ayo mavideyo y'ubutiganyi yo ko mutayazana muratuzanire n'ahantu handitse iryo tegeko ribihana mureke kwangisha abantu urubanza ariko uratuzanira ahanditse ko kunywa urumogi bihanwa ego ko amara nyagasani uwitwa Kid Gaju mwapfuye iki uyu muntu sureba Rick Rick si muri kubana mu nzu si muri kugushuka uretse gato Rick Rick ntabwo yari amafaranga ya Dashimu Dashimu ari umuhanzi akaremba indirimbo uretse yitwa Agasaro ka mama wowe wari wapfa n'iyo tabagwe turaza kuza guhangana neza gutya ntugire umuntu ubizanamo abandi barimo bantu mujye ku ruhande gato nimutubererekere mbere kuko nunza kubanikira uyu muntu witwa nge naracecetse igihe kinini musisubu muraza gukomeza kuza mutrigaringa muzana ibintu bya dufite ibintu byanyu byinshi
Mureke mbabwire ikintu bano bantu bari gupfa nabatumirwa dore mpurema. Nabatumirwa ati nago dufite amajwi. Umuntu ari kubwira undi ngo mureke tubaninge kanaka. Atazongera kuvuga. Byarabananiye ariko. Ntibyabananiye se. Ikibuga ngiye kugicurika gutya ahubwo murahari. Nababwiye ko data yarwaniye igihugu data yabyaye inkotanyi bro witwa nkubite Emmanuel ntaga ari imfura yo mu rugo baje muri database barebe eh baje muri database barebe yarwaniye igihugu yinjiye mu rugamba rwo kuboza igihugu yinjirana n'inkotanyi yapfuye muri 2005 gutyo nyiri umwana mutoya azize fragment haduyi mwabaye haduyi kuva kera mwebwe urumva umujenerali itahira ariko yarwaniye igihugu wowe ufite iki wowe ufite iki twereka icyo ufite uretse guhekura igihugu God have mercy upon us yego gikuri wakai yego gikuri nabandi se yapanya abyeyi banyu ntibishe abatutsi muri genocide yakora abatutsi 94 wongo wo mutinganyi ngo ni jihad umutingo ni jihad nako papa yakoze genocide mugere mu mateka murebe mugere muri database murebe ariko yirirwa bwira abana ngo nago bari kuri database y'igihugu abitwa ba Jack ngo nago bari kuri database y'igihugu so yarishe so ari inkora maraso papa wawe wowe uzabakiriho wowe wirirwa wica abajene wirirwa urimo ufite mission imbi ku gihugu cy'u Rwanda banabimenye bakumenye hano ndaje mvuge mission zanyu zose so yahekuye igihugu ariko urumva bidahagije urashaka guhekura igihugu bicishije mu butinganyi urashaka guhekura igihugu ubicishije mu kwica abajene mu mitima kubera amagambo yawe mabi eh yose nabyo tubizana tugende turebe papa waho afungiye kubera gukora amaraso kubera gukora mu maraso kubera kwica none uyu munsi mwemora akora amaspace mushyiraho murder case ngo nishe ngo umuntu ari mwebwe mwamaza abantu nariza bakwanga ngo mfite ngo ngivangura hari ubwo ari nge namwe n'indufite ivangura industry twabonye umunyamakuru mugenzi wawe yago avuga kahunza igihugu bira bintu byakiye mu murembe ngo yageze ate ugira ngo se mudahaze mutasindaganye biriya twabibona ngo umwiryane urahari se biriya ni umurengwe bro biriya ni umurengwe buriya waburaye kubyuka ukananirwa kuva ku buriri waryamyeho wabona kandi ko kujya muri ibyo se none se yahunze ngo bari bagiye kumwica mu myaka ine ngishize hanyuma se hari city yu yari murinzi hari uburinzi yahawe turi mu gihugu kigendera ku mategeko nta muturage ushobora kukirenganiramo anarenganye birashoboka ko yarengana arenganyijwe n'umuntu ku giti cye ariko inzego nicyo ziberaho zikabikemura hari ibirego yatanze hari agaco k'amabandi kamuteze kakamukomeretsa cyangwa kamena imodoka ye ngo tuvuge tuti iki gihe yasimbutse udutera ushuma ko bavuga ibyo ntabwo nshaka kubyinjiramo kuko ngiye ikintu kitari bugira ikintu kinsigira singitindaho kuko ibyo mbifata nk'ubu harabari ubundi aka kanyashi niko mweza muri gupfa cyababwira ikivamo